Nimba udatera inda ako kanya ngo umwana ahita avuka kubera icyumva neza ko wabyuka cyangwa se wabyiruka ugasanga wamaze kuba watumbagira wabaye umukire. Ibyo ntabwo ari ibintu bikora gutyo, birivuze ko byagusaba inzira, bigusabe no kwihangana. Kimwe gikore mu mwanya wacyo mpaka kibyaye umusaruro wumva neza ko ukitezeho. Ndabizi neza ntiwabuze kubura umuntu ubona neza ko ahembwa neza afite buri cyose, ariko nanone ukabona iterambere ririmo riramugora cyangwa se wowe ubwawe ukabona iterambere ryawe riracumbagira, birimo biragorana cyane ko watera imbere. Ndagira ngo ubwire neza ko iki kiganiro ni cyawe, ubane nanjye kugira ngo ubashe kumva ndetse unasobanukirwe bimwe mu bintu bishobora kuba bituma iterambere ryawe ridindira. Murakaza neza rero ikiganiro bakita Isi n'Abantu, naho njye ugutegura ndetse ukanakugezaho ndi Oliver Regra. Nimba uri mushyashya utibagirwa ukagenda udakoze subscribe, bisaba isegonda rimwe. Nimba ukanze subscribe ubungubu, urakaza neza mu muryango mugari w'Isi n'Abantu. Tugiye kuba twarebera hamwe impamvu zigeze muri 15 zishobora kuba zadindiza iterambere ryawe, cyangwa se izo mpamvu zikaba arizo zituma iterambere ryawe rikomeza kuba riguma hasi ritari ku muvuduko uhagije ndetse ushimishije nk'uwo abandi urimo urababonana. Murakaza neza rero ikiganiro bakita Isi n'Abantu, naho njye ugutegura ndetse nkanakugezaho nk'ibisanzwe ndi Oliver Regra. Nimba uri mushyashya ku muri wacu wa YouTube, nakubwira ati ukande subscribe kugira tujye tubona mu biganiro nk'ibi ngibi. Nimba ukaze subscribe mbikubwiye, murakaza neza mu muryango mugari w'Isi n'Abantu. Ni ibintu bitagusaba n'amasegonda abiri, ubu ngubu wakabaye wabirangije. Impamvu ya mbere buriya ituma udatera imbere byihuse, buri gihe ugiye gukora ikintu business cyangwa se icyo ari cyo cyose, ugendamo washyize mu mutwe wawe ko ari byo bigiye kuba byaguhindurira ubuzima. Yego, ni byiza gutekereza ko bigiye kuba byaguhindurira ubuzima, nta kibi kibirimo rwose ujye ubitekereza utyo. Ariko nanone wumva neza ko ibyo ushaka ugomba kuba wabibona mu gihe gitoya, ukumva neza ko utindiwe no gutangira, ariko mu by'ukuri ntabwo ari uko bikora. Ntabwo ari uko bikora, bishobora kuba byaguhindurira ubuzima ku kigero gishimishije. Ariko nanone ntukazamure expectation cyane, cyangwa se wumve neza ko ibyo ugiye gukora ku kanya ari byo bigiye kuba byakurokora, byakurokora ariko nanone bizasaba igihe. Ndagira ngo nkubwire neza ko uko ugenda usobanukirwa Isi niko ugenda umenya neza ko inzira iracyari ndende, uracyafite ahantu hanini ho kugenda. Rero wibyuka mu gitondo cyangwa se expecting ko ibintu byawe byose rwose nutangira business nujya mu kare y'akazi uzaba ukize kazaba kabaye, oya, inzira iracyari ndende brother. Ntuzigire na rimwe ufocusinga ku gihe urimo urakora ibintu cyangwa se ku gihe urimo, oya, ujye ufocusinga ku muvuduko ufite, ugerageza kugera ku bintu wumva neza ko ushaka kuba wageraho kuruta uko wafocusinga ku gihe. Abantu dufite igihe kimwe rwose, umva, ni amasaha 24, umwaka ugirwa n'iminsi 364. Ariko nanone uburyo tugenda muri cya gihe biratandukanye, hari abirukanka, hari abagenda gakeya, hari n'abatagenda. Rero wowe urebe muri abo ngabo uri mu bahe, hanyuma uhite uvuga ati okay, ngomba kuva muri aba bantu ahubwo nkongera umuvuduko kuruta uko ndibuze kuba nahangana n'igihe. Iri ni ryo tandukaniro rero riri hagati y'abantu, ni hahandi uzabona umuntu amanajinze gukora ibintu byasabye undi myaka 10 we akabikora mu mwaka umwe. Ni ikintu umuvuduko arimo aragenderaho n'imitekerereze afite. Nawe rero ugomba gutekereza ati ngiye gukora kino kintu, nibyo, ariko se ngiye kugikora mu buhe buryo, ngiye gushyira uwuhe muvuduko muri iki kintu kugira ngo kizambyarire umusaruro byihuse cyane kuruta undi uwo ari we wese. Icyo nicyo kintu cy'ingenzi ugomba kumva ndetse ugashyira mu mutwe kuruta ibindi ibyo ari byo byose ushobora kuba watekereza. Iyi niyo mpamvu ubona abanyeshuri mwiganye cyangwa se abana mwiganye bamaze kuba batumbagira, wowe ukabona ustakingiye ahantu hamwe. Ntabwo murimo muragendera kuri level imwe, ongera akavuduko mu rugendo rwawe. Ikindi kintu cya kabiri buriya, impamvu udatera imbere cyangwa se ngo ugere kure cyane, wumva neza ko ukunda kuba wabanyamwigendaho. Mbega nyine buri kimwe cyose wumva neza ko ugomba kuba wagikora, mbega nyine business yawe nimba utari kuyikoramo ntabwo irimo iragenda neza. Reka ngira ikintu kimwe nkubwira buriya, nta muntu ujya ukora muri business yiwe ari n'iyo ngo apfe gutera imbere. Ibi bintu reka mbigusobanure neza, bishobora kuba bigucanze. Buriya umuntu urimo urakora uzitegereze, nawe uri mu kazi, wenda reka tuvuge ni business ikora wenda papeteri cyangwa se ni iki kindi kindi nyine tu kiri aho ngaho ariko nanone kiguha amafaranga, cyangwa se reka tuvuge no gukora ibitumbo cyangwa se indazi aho ngaho. Biragoye cyane ko uzatekereza iterambere ryayo, kubera iki? Always uzagihora unaniwe, uzabuhora uri mu bipondero, uzagihora uri mu bindi bintu nyine, unanirwe gutekereza cyane biri beyond.
uzajya utekereza biri locally kubera ko nyine nanone urimo uradiringa n'abakiriya. Buriya hari ikintu cy'ingenzi cyane ugomba kumva, ikintu bita cooperation cyangwa se kwishyira hamwe ukagira abakozi ukoresha, icyo gihe bizaguha igihe ni ahandi uzajya ubona amafaranga yagabanutseho 10 cyangwa se 100 ukumva urahangayitse. Buri umuntu ukora muri business amafaranga ye nagabanukamo 100 ntabwo azahangayika cyane kubera ko yikoreramo, azahita avuga ati byagenze gutya byagenze gutya yego ni byiza ariko none ntabwo ari byiza cyane. Niyo mpamvu aba boss ubona baba bari strict cyane iyo amafaranga yabo agabanutse, ubona bahinduye isura baba bashaka ko yiyongera yiyongera kubera iki, baba bafite igihe nyine cyo gutekereza bakagira n'ikindi gihe cyo kumva neza ko hari ibyo bagomba kugeraho bakura bakagira n'ahandi bari buze kuba babyerekeza. Ni ibintu byiza cyane ndetse ni ibintu ugomba kuba wakumva neza ko ugomba gushaka uburyo utagomba kuba umukozi muri business yawe cyangwa se wanajyamo ukajyamo igihe gitoya cyane ikindi gihe ukakimara urimo urashaka ibindi bindi byateza imbere business kuruta uko wakumva ko ugomba kuba umuntu ukora muri business yawe. Ubuzima bwawe buzahinduka numara guhindura imitekerereze ukumva neza ko imikorere yawe cyangwa se icyo ukora kigomba kuba cyatandukana no kuba umukozi. Buri abantu benshi bumva neza ko bagomba kuba abakozi ariko kugira ngo bagire icyo ba providinga nabyo bikaba ibindi bindi. Ndagira ngo nkubwize ukuri ko nta mukozi ujya upfa gukira ukabyarawe, ugomba kwanga kuba umukozi kugira ngo nanone ibitekerezo byawe nabyo bizamuke bibe ku rwego rumwe bijye ku rundi. Uko waba uri umunyabwenge kose, uko waba uzi icyo ukora cyose, ndagira ngo nkubwize ukuri ko uzananirwa, nta muntu utananirwa, kandi iyo wananiwe gutekereza ntabwo biba bimeze neza. Ikintu cy'ingenzi rero ugomba kumva ndetse ugashyira mu mutwe, ugomba gutangira gukuza imitekerereze yawe ugakora ikintu cyawe uburyo kigomba kuba kimeze. Buriya hari impamvu ndetse ikomeye Leta y'u Rwanda yazanye ibintu by'amakoperative cyangwa se kwishyira hamwe. Uzitegereze bimaze kuba byagera mu Rwanda, bimaze kuba byafata indi ntera, nibwo abantu bose batangiye kuba bakora ibintu nanone mu buryo butandukanye. Nibwo wagiye ubona inyubako za koperative ugatangira kubona nyine ibintu bigiye kuba byaba binini, hari ibintu biri big cyane ariko wareba fondasiyo yabyo ugasanga nyine tubiri muri koperative. Ukuntu nicyo kintu cyo kuvuga ngo ni ugukora nka team, gukora nka team, kwihuriza hamwe imbaraga zanyu ziba zigiye gukora ikintu kinini. Nanone mukagira umuyobozi, wa muyobozi rero ni ubutekereza buri kimwe cyose. Nawe rero ugomba kuba umuyobozi mu bintu byawe nimba wumva neza ko ushaka kuba watera imbere. Uzitegereze Leta y'u Rwanda always isaha n'isaha bazajya bababwira ati mwishyire hamwe mukorere hamwe. Nukubera iki se? Nukubera bazi nyine inyungu iva mu gukorera hamwe. Ibyakunaniye uri wenyine ndakeka ni tubikora turi wa babiri ntabwo bizigera bitunanira. Niyo mpamvu nawe mu bintu byawe ugomba gushaka uburyo kuri ikintu cyahatari. Hari ukuntu ushobora kuba wavuga ati rero njyewe ntabwo njya nizera abantu, abantu bakunda kuba bampemukira, ukaba ufite ikintu cyo kutizera muri wowe. Nimba ukora business nanone ukaba utizera nabyo ni iyindi defo, nayo ni iyindi nenge tutagushimira kufite. Oya, ugomba gukora kandi gukora kwawe ukabishyira ku rundi rwego kubera ko nanone nibyo bintu bizakuvana ku rwego rumwe bikagushyira ku rundi, kuruta cyane kumva neza ko utagomba kwizera abantu. Isi yubakiye ku cyizere, nimba utanyizeye turakorana gute? Ugomba kwizera abantu, ahubwo umuntu yaguhemukira icyo cyizere ntuzongere kuba wakimuha ariko nanone wamwizeye. Indi mpamvu ya kane buriya ishobora kuba yatuma udatera imbere ku kigero wumva neza ko ubyifuzaho, ntabwo ugendana n'abantu ukwiye kuba wagendana nabo. Buriya sinzahagarika kukubwira ko niwisanga muri groupe mbi uzaba wayisanzemo kandi ntabwo uzatera imbere, uzahita uba nk'abo ngabo. Nugendana n'aba bantu bafokasinze ku rugendo rwabo cyangwa se bashaka iterambere ryabo, ndakubwiza ukuri ko nawe uzatera imbere kubera ko uzaba ufite ikintu nyine cyo guhatana cyo gusunikiriza icyo gihe uzatera imbere. Ariko nanone nufokasinga kuri ba bantu ubona neza nyine utazi byabo bizagorana cyane kuba watera imbere. Ugomba gufokasinga ku bantu ubona neza ko bakwiye kuba bafokasingwaho, ba bandi banyotewe iterambere. Apana gufokasinga kuri ba bandi ubona nyine nabo ubwabo batazi iyo barimo barajya. Ujye uhitamo abantu mubana n'abantu mukorana witonze kandi ushishoje. Ntabwo uzaba uri mu gatsiko k'abantu bahora iteka ryose batekereza inzoga cyangwa se uri mu gatsiko k'abantu bahora iteka ryose batekereza ubusambanyi. Umbwire ngo uzatekereza gukora business cyangwa se uzatekereza kuba wagira akazi, oya biragoyanye cyane, ntabwo uzigera ubitekereza.
iteka ryose bizaba binini cyane mu gihe wabikoranye n'umuntu munini kandi mugari, nanone bizaba bitoya mu gihe wabikoranye n'umuntu mutoya. Icyo kintu gicyibuka, nimushaka gukora ibintu byiza yego nibyo bikore, ariko nanone ugiye kubikorana nande, w'umuntu ninde? Reid Hoffman nyiri gutangiza LinkedIn, ni urubuga abantu bashakiraho akazi. Abantu mwize, nimba utazi LinkedIn nanone waba ufite ikibazo. Hari koti akunda kuba yavuga ati, uburyo bwa nyabwo bwo kugira ngo utere imbere cyangwa se kugira ngo ugere ku bintu wumva neza ko ushaka ko wageraho ndetse vuba, bizagusaba kugendana n'aba bantu bageze iyo wumva neza ko ushaka kuba wagera. Ubwo nibwo buryo bwiza bwo kuba watera imbere ndetse ukagera ku rwego wumva neza ko wifuza. Ntuzigere na rimwe ugendana cyangwa se ugira inshuti umuntu udashaka iyo ugomba kuba wajya, cyangwa se umuntu ubona neza ku cyerekezo cye utagikunda. Ukagikora iryo kosa, kuko nanone icyo gihe nyine uzaba ugiye gukora amakosa. Icyo gihe ntabwo muzaganira ibiguteza imbere, ariko nanone niwikunda ugakunda wowe ubwawe ku giti cyawe, ugatangira kugendana n'aba bantu bari aho ugomba kuba wumva neza ko ushaka kujya, cyangwa se bari muri field yawe. Nimba uri umucontent creator, gendana n'aba content creator. Nimba uri umucuruzi, gendana n'abacuruzi. Ibyo bintu nyine bene aho ngaho, icyo gihe uzaba uri mu murongo wa nyawo. Ariko nanone nimba uri umu content creator, wenda ukagendana n'abandi bantu, wenda nimba uri umu content creator cyangwa se nimba ucuruza cyangwa se nimba ukora ikindi cyari cyo cyose, ukagendana n'abandi bantu nyine batandukanye cyane n'ibyo ukora, akenshi cyane uzajya usanga nyine nanone uri kuri cyane n'inzozi zawe. Impamvu ya gatanu buriya, impamvu utaragera iyo ugomba kuba wajya cyangwa se ubona gutera imbere bikugora, ntabwo ufite intego, ntabwo wigeze ushyiraho intego uvuga ati, nk'uyu mwaka ngomba kuba ngeze aha ngaha cyangwa se ngomba kuba nkoze bino bintu. Iki ni ikintu abantu benshi mudakunda kuba mwatekereza, ariko nanone ni ikintu gifasha. Buriya iyo wavuze ati wenda uno mwaka ugomba kurangira afite izi miliyoni izi n'izi n'izi kuri banki account yanjye, buri kimwe cyose uzajya ukora uvuga ati okay, nimba ari miliyoni 12 byibuze buri kwezi ngomba kuba mfite miliyoni kuri bank account yanjye, kugira ngo uno mwaka uzarangirane n'ibyo nashyizeho, ukamakinga sho neza ko kwezi miliyoni zabiriho. Ariko nanone nimba utaravuze ati ibyo bizabaho gutyo, birumvikana nubwo wabona iyo miliyoni cyangwa se ayo mafaranga menshi, ntuzatekereza kuyabika cyangwa se ngo ugire ikindi kindi uribuze ko wayakoresha, kubera ko nanone ntabwo wigeze ubitekereza, ntabwo wigeze ubipanga. Biba byiza rero gupanga ndetse ukagira intego wishyiriyeho wowe bwawe. Nutabitekereza gutyo, akenshi cyane uzajya usanga urimo uragenda mu buzima bumwe n'ubw'abandi bantu bose. Sinzi nimba murimo murabyumva, ubuzima ndimo ndabaho nibwo urimo urabaho, nibwo uri yarimo arabaho, ugasanga nyine ubuzima ni bumwe. Ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo ukeneye, ntabwo ukeneye kubaho ubuzima nk'ubw'abandi bose. Nubaho nk'abandi nawe uzaba nk'abandi, ariko nanone nutekereza nk'abandi, nutekereza bitandukanye nk'abo bandi, icyo gihe nawe uzaba uri umuntu utandukanye n'abo bandi. Ugomba kuba rero umuntu utandukanye, ugashyiraho intego zawe kandi wihariyeho, utagomba kuba wava mu murongo wazo. Ikintu cya gatandatu buriya kijya guhura cyane n'icya mbere, ndetse biribuze kuba byagusaba ko icya mbere uba wagishyizeho. Numara kuba washyiraho izo ntego zawe, ikindi kindi cya kabiri kizaba gisigaye ni discipline yo gukurikiza za ntego zawe, umurongo ku murongo cyangwa se ugenda kimwe kuri kimwe nyine to ukurikiza za ntego. Buriya hari ugushyiraho intego, ariko nanone discipline yo gukurikiza za ntego uko zigomba kuba zaba, nanone nayo ikaba iyarara cyangwa se ikaba iyanga. Iyo bigenze gutyo nanone biba ari ikindi kibazo, biribuze kuba byagusaba okay, gushyiraho intego nibyo, nanone ukireho discipline uvuga ati izi ntego zigomba kuba zakurikizwa gutya gake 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 mpaka zigezweho kandi zikagerwaho ku kigero umva neza ko wishimiye. Iki kiganiro kirimo kiravuga impamvu utarimo uratera imbere kandi ubona neza ko urimo uragerageza. Rero niyo mpamvu ugomba kuba wamenye neza ko ibanga ntabwo utera imbere ari uko urimo urakora kano kanya cyangwa se ari uko ufite byinshi urimo urakora. Oya, ibanga riri muri discipline cyangwa se ni gute ukora cyangwa se urimo uragendera mu buzima nyine nk'ubw'abandi. Niyo mpamvu nawe ukomeza kuba nk'abandi. Nimba urushye igakuruhuka, ariko nanone kuruhuka ntabwo bivuze neza ko ugomba kuba wakica ibindi bindi, ugomba kuruhuka nibyo. Ariko nanone ukavuga ati okay yego nibyo ndaruhutse, ariko nanone ntabwo ngomba kwica ibindi. Nanone nuzajya uruhuka cyangwa se ukumva neza ko nyine urimo uraruhuka, urimo urafata igihe kinini urimo uraruhuka, ujye wibuka neza ko hari undi mwana utaryamye urimo urakora mu icyo gihe urimo uraruhuka. Ujye ubyumva, hari undi mwana uri maso urimo urahatana, kandi uwo mwana
ntabwo muzigera mugira result imwe nubitekereza gutyo uzahita umenya neza kugomba kuba wabyuka nawe ukajya guhanga cyangwa se ukajya gushaka ibyawe urutuko waryama ini impamvu ya karindwi ituma wowe ubwawe ubona iterambere ryawe rikomeza kuba ryadindira ritari muri ragira ku rwego umva neza ko urishakaho ntabwo uri focus ntabwo ufite ikintu cyo gufocusinga nyine ku kintu runaka birumvikana nimba wumva neza ko ushaka gucuruza ngo ube focus cyane ku bucuruzi cyangwa se ube wa muntu wigaruriye nyine ubucuruzi ukaburi mu bucuruzi wavuyemo uri hariya uri hariya uri hariya bega nyine ntabwo uje ufata ikintu byibuze ngo gihe umwaka cyangwa se imyaka ibiri uvuga ati imyaka ibiri ngiye gukora kino kintu ushobora kumva ati imyaka ibiri ni myinshi ariko ndagira ngo mubwire neza ko buriya ikintu cya nyakiyo kizakunda mu myaka ibiri uba wamaze kuba wabona inzira ya nyayo kandi ikintu gikunze ya myaka yose wagitayeho gihita kigaruza ndetse mu gihe gito cyane gishoboka ni nayo mpamvu rero buriya imyaka ibiri ibihagije kugira ngo umenye neza ko icyo kintu koko kizakubyarira umusaruro sezi nimba ujye ubona abantu benshi bakorera amafaranga menshi kandi ari abana icyo ni ikimenyetso kiza kikwereka ko ku isi hari amahirwe menshi ndetse cyane ariko nanone abashaka kuyabona ni babandi bafite ibyo biziritseho bakabimenya neza kuruta undi uwo ari we wese kugira ngo ibyo ngibyo nabyo bitangire bibabyarira umusaruro kuruta cyane wa wundi urimo urajahagurika urimo urajya mu bintu ejo yabivuyemo ejo yabivuyemo ejo yabivuyemo icyo gihe nyine nawe ntacyo uzigira ubona uzabona ibisanzwe nk'iby'abandi indi mpamvu ya munani buriya ituma era imbere uri ahantu bidashoboka ko watera imbere hari ibintu uba ubona ukabona ati nubwo ndi mw'ibi bintu ariko nanone ntabwo nzigera mbiterera mw'imbere wenda tuvuge wenda uri mu kazi ariko nanone ako kazi urabona neza umushahara ntabwo uzigera ukugeza iyo ugomba kuba wajya ariko nanone urabizi ko ari uko bimeze ariko nanone ukomeje kugoma muri ka kazi kandi urabona ni ahazaza icyo gihe urimo urata umwanya wawe ku busa ibintu nimba ubona ni ahazaza kubera iki ukomeza kubitaho umwanya wabiretse wabivuyemo ugashaka ibindi ese wari uzi ko buriya turetse ibyo ngibyo hari ahantu hari igiturage ushobora kuba wabamo hanyuma ugahita umenya neza ko umukire wo mw'icyo giturage agomba kuba ameze gutya ukavuga ati okay uno muntu natera imbere ari ahangaha ntabwo azigira arenga ahangaha nubyitegereza uzabibona umuntu w'umuturage cyangwa se w'umucyaro natera imbere hari urugero azaba ariho ku iterambere ariko nanone atazigira arengaho ariko nanone umuntu uri mu mujyi natera imbere nanone hari urundi rugero uzabona rutandukanye ariko nanone umuntu w'i Kigali imiterere y'imbere ntabwo izamera nk'uyu muntu uri muri Amerika birumvikana ni ikintu kikwereka neza ko ahantu uri hagena iterambere ryawe naryo uko rigomba kuba rimeze cyangwa se aho rigomba kuba ryagarukira agahita aguha boundaries cyangwa se imipaka ariko nanone nimba ushaka gutera imbere cyangwa se nimba wumva neza ko ushaka gutumbagira tera imbere yego uri mu cyaro ariko nanone numbona ubona ubushobozi bwo gukorera ahandi hisumbuye ntuzajijinganye uzavaho ngaho ujya aho handi hisumbuye hari ahantu uba cyangwa se hari presi ugenda ubamo hakagira diru ubona zigufasha gutera imbere nanone ni ibintu by'ingenzi kandi ni ibintu by'agaciro cyane ujye ubyibuka nanone nuzajya ujya ahantu ujye uvuga ati aha hantu niki ngiye kuba nahakuramo se aha hantu ngiye kuba nahabya guhe musaruro ibyo bizagufasha gutera imbere vuba kandi byihuse cyane ikintu cya cyenda ntabwo uraba umuntu ukwiye kuba watera imbere sinzi nimba hari ibintu ujya wumva ati buriya ngo Imana hari ibintu ireba hari ibintu ireba nyine ikabikwihoreye sinzi nimba ibyo bintu ujya ubyumva abantu bakakubwira ati haha wowe Imana iguteje imbere ndakubwiza ukuri ntabwo wamara kabiri mbega nyine akenshi cyane buriya iyo utaraba umuntu nyine ukwiye iterambere nanone gutera imbere biragorana ugomba kuba wa muntu ukwiye iterambere n'uba umuntu ukwiye iterambere nanone iterambere rizakuzira rikaze nkubwire umuntu ukwiye iterambere uburyo agomba kuba ameze nimba uri umuntu wumva neza ko ushaka kuba umuntu ukwiye iterambere ugomba kuvuga ati nimba ashaka kuba nagera kuri ibi bintu ukibaza ati ese mfite ubumenyi buzangeza kuri ibi bintu apana kubyishoramo nkaho utazi iyo urimo urajya nimba utazi iyo urimo urajya nanone inyungu uzabona cyangwa se ibyo uzabona bizava mu ibyo bintu ntabwo uzaba ubizi nta kintu na kimwe kizigera kiguha amafaranga wumva neza wishimiye kandi adafite ingaro nko gukora ibintu uzi neza kandi ibintu usobanukiwe icyo gihe rwose uzabona urufaranga rwiza rudafite ingaruka mbega urufaranga ubona ruryoshye ariko nanone nukora ibintu ubona neza utazi neza bizaguhombera nanone nutangira kubikora usanga icyizere cyawe gitangiye kuba cyabura mu bantu icyo ni cyo kintu cya mbere ndetse kikaba ari nacyo cya nyuma ugomba kuba ufite
nimba ushaka gutera imbere icyo kintu rigifite uba ugomba kumenya neza ko witeguriye nyine gutera imbere ariko nanone nimba utaramenya ubumenyi runaka ku kintu runaka icyo gihe ntabwo uraba umuntu witeguriye kuba watera imbere ikintu cya cumi ni ikintu cy'ingenzi nanone umuntu ugejeje kino kiganiro hano niyo mpamvu nakishyize ku mwanya wa cumi ni ukubera ko uri w'ingenzi unyote w'iterambere ndakibwira umuntu ugejeje kino kiganiro hano mbisubiremo impamvu utarimo uratera imbere ntabwo uri expose kuri enough motivation information ushobora kumva ati wenda ni ibi biganiro byanjye by'isi n'abantu cyangwa se by'iterambere ngenda mvugaho yego nabyo birimo kuko birakwespira ni ibintu by'ingenzi cyane kuba ugejeje hano iki kintu ariko nanone ikindi kintu cy'ingenzi nimba wumva neza ko ushaka kuba watera imbere nanone ubinyujije kuri YouTube ushobora kuba wanyandukira kuri YouTube yanjye bita Creators Rwanda ugatangira kwisanisha nabyo ukiespira nimba ushaka kuba waba umucuruzi ugashaka ibintu byinshi bigusunikira nyine cyangwa se ibintu byinshi byerekeranye n'abacuruzi ibyo bintu ukaba uri expose nabyo ukabuze ibicuruzwa birangura gute birangurirwa hangaha bunguka hangaha bunguka haya ngaya bahumba gutya ingariyo zagenze gutya bigenda gutya ayo makuru nyine akaba ariyo makuru genda ugatindaho cyane ndetse ayo makuru kagenda akakuzura mu mutwe cyane y'ubucuruzi ukaba uri umuntu nyine nimba wumva neza ko ushaka kuba wajya mu iyobokamana ukamenya ati Yeremiya ibintu nk'ibyo ukaba uri expose cyane ku ibyo bintu yego birashoboka ko utabirimo cyangwa se utarabona ububasha bwo kubijyamo ariko nanone wibura amakuru kuri ibyo bintu nubura amakuru ku ibyo bintu niryo kosa uzaba ukoze cyane nimba ushaka kuza kuri YouTube menya amakuru yo kuri YouTube nimba ushaka kuba umucuruzi menya amakuru yo ku bucuruzi ibintu nk'ibyo ngibyo nyine tu ube close cyane n'ikintu ushaka kuzakora nubona ubushobozi ikintu cya cumi na rimwe iri ni kosa nanone abantu benshi abasore dukunda kuba twakisangamo dufocusing ku kintu bita passive income cyane kuruta uko dufocusing ku bindi bindi gushaka capital dukora ibindi bintu passive income ni bya bintu bizajya bigenda biguha amafaranga ngaho tekereza wenda uri umusore ufite miliyoni wenda icumi eshanu akenshi cyane aya mafaranga ntabwo ari amafaranga nyine ahagije cyane nunayagura urayaguramo ikibanza hanyuma icyo kibanza ukigure miliyoni eshanu amafaranga yawe arangire uratekereza uzabaho gute uzishyura ubukode gute uzarya ute uzakora transport gute ni ibintu biba birimo ibibazo nimba ubonye izo miliyoni eshanu nta business ufite beta tekereza icyo ugiye kuba wazikoresha uzishore kuruta uko wavuga ati ugiye kugura ikibanza yego ikibanza ni cyiza wenda kizakungukira ahazaza ariko se mbere y'uko ugira aho hazaza uzaba urimo urabahute tugiye kugura icyo kibanza hanyuma nyuma y'amezi atatu ukongera ukagisubiza ku isoko kubera iki kubera ubukene rero abantu benshi tugira iryo kosa ryo gufocusinga ku ibyo bintu kuruta uko twafocusinga aho tugomba kuba twakura amafaranga biba byiza cyane gufocusinga aho tuzakura amafaranga kuruta uko dufocusinga kukubaka passive income passive income ni nziza ariko nanone ikaba nziza mu gihe uyubakiye mu gihe cya nyacyo abantu badasobanukiwe passive income ni amafaranga azajya ahora iteka ryose aza nyine tu bitagusabye gukora wenda ni inzu iri aho ngaho ikodeshwa ni ubutaka buri aho bukodeshwa ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ariko nanone bigusaba kuba warakoze ukagira amafaranga ahagije yo kubishoramo ikintu cya cumi na kabiri uracyari umuntu utinya gufata risike mbega nyine uracyafite ubwoba ukavuga ati natangira ibi bintu ejo ngashya byagenda bite mbega nyine uracyafite icyo kintu cy'ubwoba muri wowe uracyafite icyo kintu cy'ubwoba muri wowe nyine ntabwo witeguriye kuba watangira kano kanya ushaka iterambere ryihuse hari ikintu cy'ingenzi agomba kuma ndetse akamenya ntabwo iterambere ryihuse uzigira uribona uzahora iteka ryose nyine uryifuza kuko hari ibyifuzo ufite ariko nimba ushaka gutera imbere reka nkubwire ibanga rimwe ryihuse ryagufasha ugomba kwiga gufata risike ugomba kwiga kuvuga ati njye gukora iki kintu nubwo nahomba ntariba ariko nanone nagerageje nimba utariga gufata risike ikintu bita iterambere uba ugishyize hasi niyo mpamvu imwe utarimo uratera imbere nyine byihuse ntabwo watera imbere byihuse utariga gufata risike brothers and sister ikintu cya cumi na gatatu gituma udatera imbere byihuse nta muntu n'umwe uzi icyo uri cyo nta muntu n'umwe uzi nanone ibyo ukora ninde uzaguteza imbere mu gihe atakuzi niyo mpamvu buriya uzitegereza niyo mpamvu niwitegereza amakampani menshi cyane arenze aho iteka ryose yamamaza
ntabwo ajya avuga ati oya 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 amakampani aho iteka ryose yamamaza ntajya ahagarara kwamamaza. Ariko nanone nyine nimba ukora ibintu byawe ugasanga abantu ntabwo babizi, niyo mpamvu imwe utarimo uratera imbere, niyo mpamvu imwe ukomeza kuguma ahantu uri cyangwa se ahantu ukomeza kuburi, ugomba kumva ndetse ukamenya neza ko nimba ushaka gutera imbere ugomba gutuma abantu bamenya ibyo ukora ndetse ukabereka ubwiza bw'ibyo ukora ukaba n'umwizerwa. Ni impamvu ya 14 ituma udatera imbere byihuse. Uri busy cyane pe, uri busy urakora cyane ariko nanone ibintu ukora nta musaruro birimo biratanga. Uri busy idafite productive, uri busy ariko nanone umusaruro wawe utaboneka. Nanone icyo gihe swat ibyo urimo ntabwo ububizi cyangwa se nanone uri mu bintu udagomba kuba urimo. Buriya nimba uri busy ubona ukora cyane wakabaye ubona umusaruro w'ibyo ukora, ariko nimba uri busy nta musaruro ufite utari productive. Brothers and sisters, be careful, witonde cyane. Nimba uzi neza icyo gukora gikore kano kanya kandi ugikore byihuse. Ariko nimba umva neza utazi icyo gukora gihorere ushake icyuzi cyangwa se kibona neza ko gikwiye kuba cyakorwa. Icyo kintu aba ari cyo uribuze kuba wakora. Hari ubwoko bubiri bw'akazi. Akazi ka mbere ni ka kazi kazatuma wegera intego zawe byihuse nyine tubidasabye igihe kirekire. Akandi kazi ka kabiri ni ka kandi kazajya gatuma uhora uri stable, uhora uri ahantu hamwe ufite ubuzima bumwe. Ako kazi rero niko kazi abakire bazi neza ndetse bakunda kuba bagumishamo abantu, ugakomeza kubona iteka ryose ubuzima bwawe ari bumwe nyine tu. Buriya nuzajya ubona ubuzima bwawe ari bumwe, nushaka ujye ugira ikibazo n'ibiba ngombwa ujye utangira wige uburyo bwa nyabwo bw'uburyo utagomba kuba uri comfort cyangwa se uburyo utagomba kuba uri ahantu hamwe. Nimba ubona uspending igihe kinini ariko nanone ukabona ahazaza hawe ntabwo hagaragara cyangwa se ntabwo urimo uratanga umusaruro, ntabwo uri productive, birumvikana cyane neza ko uri mu bintu utagakwiye kuba urimo. Bivemo ushaka ibindi bindi ugomba kuba wabarezwamo bifite agaciro kuruta ibyo ngibyo. Ikindi kintu cya 15 buriya gishobora kuba gituma ukomeza kuba waguma hamwe udatera imbere, ufite ubwoba bwa success cyangwa se ufite ubwoba bwo gutera imbere. Mbega nyine gutera imbere urabyumva ariko ukumva nabyo ubwabyo biteye ubwoba. Ushobora kumva gutyo ukavuga ati nta muntu n'umwe ujya ugira ubwoba bwo kuba yatera imbere. Ariko nanone nimba utinya kuba watangira ikintu ukavuga ati nahomba se, icyo gihe uba ufite ubwoba bw'iterambere. Nta muntu ukeneye iterambere ujya ugira ubwoba bwo kuba yahomba. Oya, aragenda agahomba ahubwo akongera akagerageza. Kubera iki? Muri iyo umuntu ahombye ukabona arongeye aragerageje ikintu ukajya uvuga ati ni umuswa, ukajya uvuga ati ntabwo yumva, abazi impamvu yahombye, abazi aho agiye kuba yakosora. Nawe rero ugomba kumva ndetse ibyo bintu kanabimenya cyane. Ndakeka nimba nawe rero ubona iterambere ryawe ririmo riradindira, ibyo ni bimwe nabashije kuba nagutegurira. Urebemo nawe aho urimo urastakingira cyangwa se aho ibintu bitarimo biragenda neza, hanyuma uhakosore.